Amazina yanjye nitwa Mucyo Jean Claude uzwi nka Mandela. Kampala nari mazeyo umwaka n'amezi 3. Nagiye ubwo muri 2017 ku itariki 27 z'ukwa cyenda. Kampala nabaga kuri Mengo, aho bita Mengo. Nkaba narakoreraga aho bita Rubaga, ni munsi ya terminal za bus za Jaguar za Trinity Rubaga Road, ahakunzwe kumenyekana ku izina rya Umusajja Rumbo. Nari maze Kampala rero uwo mwaka n'amezi 3, noneho nkora bisanzwe nta muntu mfitanye nawe ikibazo. Noneho ahagana 2019 mu kwezi kwa mbere ku itariki 29 nibwo nari ndangije akazi ndi kumwe na boss na madamu we. Barambwira bati Mandela tukudropinge nk'ibisanzwe bya buri munsi uko barandropingaga inzira igi wabo ni wacu nimwe. Ninjira mu modoka, boss ataranakata kontake, tujya kubona abantu bari bambaye teni za gisirikare bafite n'imbunda bari gukomanga ku muryango n'imbaraga. Boss arafungura, agifungura bamwambitse pingu, bamwambika ikigofero kigarukira hano nyine gipfuka mu maso hose kikagarukira ku munwa. Bamushyize muri pick up ya double cabine yari paritse inyuma yacu. Baragaruka bafata madamu we nawe baramujyana. Noneho baragaruka nanjye baramfata direct, babanyambitse iryo pingu na cya kigofero. Ubwo iyo bakigufata bahita bagusaka. Ngo nari nirirwanye 1,300,000. Hari ibintu nashaka kurangura by'inkweto, noneho barayafata barayajyana. Boss we bamutwaye amafaranga, hari ibintu yaramaze kwishyura asigaranye amafaranga 3,000 ngo niyo bajyanye we. Noneho baratujyanye, nyuma tuza kumenya ko tumazemo igihe twamenye ko ari inzego za CMI Mbuya. Ubwo twashyikiye muri koridoro ndende kabisa. Ukigeramo nabwo umanika amaboko bakagusaka, bagahita bakwinjiza mu yindi office bakandika ibintu uzanye. Nge mu byo banditse akabage nari mfite, bandika n'inkweto nari nambaye, bandika na telefone nzanye n'udufisible twa machine za salon nari mfite muri baga. Noneho nkivuga nti hari amafaranga mutanditse kandi bayafashe, babankubise ikibuno cy'imbunda ngo ninceceke, ngo nta mafaranga ngo nazanye, ngo ntago nsa nk'umuntu wari ufite amafaranga. Ndicecekera. Ubwo mbaye aho ngaho bahita bansohora bansubiza muri ya koridoro. Mu kuba muri ya koridoro, umusirikare wese uhise uje wese upfa kuba uri mushyashya aho ngaho, noneho ukongeraho ngo uri umunyarwanda. Akaza anshota imigeri, akubita ibipfunsi, ngo Pumbafu uri kuja huko kusumbua Kampala, uri kuja huko kusumbua Uganda. Bakambaza nti ubundi ninde wagutumye? Noneho ahagana nko mu masaha ya saa 9 z'igicuku banyinjije muri room ya statement. Ndinjira mu afande arambwira ati ivuge guhera wavuka kugeza izi saha wicaye imbere yacu. Ndivuga koko birarangira, arangije arambaza ati ese nta kintu wibagiwe? Ndamwira na afande ntacyo nibagiwe. Nuko niko kuri nta n'ikintu wabeshye byibuze ku buryo wakwibeshyuza ukavugisha ukuri? Ndamwira na afande nta kindi. Ngo mpa code pin ya mobile money yawe. Ndamubwira ni iyo sim card irimo ntago nyikoresha kuri mobile money, niyo nakoreshaga yaratakaye. Ngo ni iki cyemeza ko yatakaye? Ndamubwira ni mu kabaga mfite harimo statement ya police igaragaza ko iyo sim card nahise nyiripotinga ko yatakaye. Arambwira ngo sasa rero niba wanze kuvugisha ukuri ntufite ibibazo. Abahagaze mu muryango asifura umuntu, hahita haza umusirikare. Aramubwira ati n'uyu mwana yanze kuvugisha ukuri. Ubwo twarimo tuvugana mu Giswahili. Uwo musirikare wundi arampagurutsa ko nari nicaye hasi, arambwira ati manika amaboko, akajya yamanikisha amanuza. Mbikora nk'umwanya munini, yarangije arambwira ngo ngize ukuri. Ati ninde wagutumye? Ninde wagutumye Kampala? Ninde wagutumye? Ukorera izihe nzego? Ndanije nta nzego nkorera.
nta muntu nkorera, jye ndikorera, biri aho ino Kampala narizanye, nta muntu wo mu Rwanda n'umwe nkorera. Ngo urabeshya ngo kandi uraza kubivuga ngo bibaye nabi. Ndamubwira na Fande, niba ari ukubivuga bibaye nabi ubwo nibyo mwateganije, ariko ukuri jye nakuvuze. Uwo musirikare ahita ambwira ati wanze kuvugisha ukuri? Ni sawa, ntitwagiye. Nguzi ikigande? Nta kigande nzi. Akajya ambwira mu Giswahili ngo simama, nkahagarara, tikara, nkicara. Nabikoze presque nka 30 minutes. Ndananirwa, ndamwira na Fande ndananiwe, ngo manika amaboko, ndayamanika. Abatangiye kunkubita box zo mu mbavu, zo mu nda, akajya nkubita n'ikibuno cy'imbunda. Ndamwira na Fande, jyewe uri kumpora ubusa, ukuri kose nakuvuze. Fande rero ahita amubwira ngo gasohore. Aransohora, nsubira muri koridoro. Iryo joro nyine haje Fande, araza ahita nshota ngo we Mucyo. Ndamwitaba, ngo we uri kuja huko kusumbua Kampala? Ndamwira ntago naje gusumbua Kampala, ni jyewe narijemo nk'umuntu usanzwe, nta kintu kibi, nta n'umuntu duturanye cyangwa umuntu dukorana mfitanye nawe ikibazo. Ngo ibyo ngibyo ngo ntago ari byo tukubaza, ngo mu Rwanda wakoreraga nde, ninde wagutumye? Ndamwira nta n'umwe. Abafasha amazi yansutseho, ansukaho ibikombe bigeze muri 5. Iyo koridoro ahantu iri baba bafunguye umuryango utwinjiriramo n'undi wo hirya, imbeho yose iba yinjira, tuba turyamye ku makaro na bya bigofero n'ipingu. Imbeho iragenda irankubita, nawe yongeraho kumenaho amazi, mutakiye ngo imbeho. Arambwira ngo ufite imbeho? Ntanteye. Abansukiye amazi mu gikombe, ngo reka mbanze nkumvisha imbeho uko bayigira. Anywesha ya mazi, yansukiye ibikombe 3. Ndabinywa nyine kubw'imbaraga yaranshyizeho. Ahita agenda, mbaye aho ngaho muri koridoro. Koridoro twayimazemo ibyumweru 2. Ariko iryo joro ricya undi Fande yantumyeho mu yindi biro. Ni biro 2 ziteganye gutya. Iyo twabanjemo yari ibumoso, noneho uwo wantumyeho yari mu buryo. Ndinjira, nkinjira, we yamvugishije mu Kinyarwanda cyuzuye ati bite Mucyo? Ndamubwira ni byiza. Numeze neza? Nimeze neza by'ibi bihe. Ngo ibihe bihe? N'ibihe ndimo. Ngo ngo nuvugisha ukuri ntibiramera neza, nubeshya birikuba. Ndamubwira na Fande, jye ukuri nakuvuze. Aranganiriza, turi kuganira mu Kinyarwanda buhoro buhoro, ambwira ati ngo kimwiyangiza mukiri bato, kuki mujye gukorera ngo leta mukiri bato, ngo ntago mubona ko muri kwica ngo future yanyu. Ndamubwira ni jye nta ibyo bintu mu nkekaho nta na kimwe nzi. Ahita anyicaza, arambwira, nawe yambwiye nk'uwa mbere ati ivuge kuva wavuka kugeza uri ahangaha. Nawe ndabimubwira gutyo, ndabimusobanurira byose. Ahita ambwira, nari nguhaye amahirwe, ni wenda uriya wamutinye, nari nguhaye amahirwe kugira ngo wivuge. Ariko ubwo ajya kunkoresha statement ubwo atangiye ngo nivuge, yahise yarambajije ati wumva izihe ndimi? Ndamubwira ni Igiswahili, Igifaransa, Icyongereza, nshobora kubikoresha. Duhita dukoresha Igiswahili. Ko turavugana, arambwira ngo ni amahirwe nari nguhaye ariko uranze. Ahita ambwira ngo sawa. Nawe yahise abwira secrétaire ngo hamagara abasirikare. Abasirikare baraza, haje abasirikare 4. Arababwira ngo nibansohore. Nkisohoka ngeze mu muryango ngo Mucyo, ngo rudyapa, musubira inyuma. Baranyicaza, arangije ahita ambaza ngo ese ubundi ngo mu Rwanda wakoreraga izihe nzego? Nkubwiza ukuri, nta nzego nakoreraga. None se uri muri he shyaka? Ndamubwira ni navuye mu Rwanda ntarajya mu mashyaka. Turambeshye. Ndamubwira ni uko niko kuri mfite. None se ni urubuhe bwoko? Ndamubwira nti ni ubwoko? Ni ubwoko. Nta bwoko jyewe nzi usibye kuba ndi Umunyarwanda. Ngo wimbwira ngo uko ndabizi ko mu Rwanda harimo ubwoko, ngo nsobanurira ubwawe ubwo ari bwo. Ndabona igenda Umunyarwanda. Ngo mbwira ubwoko ngo muhora mupfa buri gihe.
ndamubwira ni mu Rwanda nta muntu wari wapfa n'undi ubwoko, no kuri polisi nta hantu wagera ngo wumve ngo bapfuye ubwoko, ibyo bintu nta hantu biba, ntabyo nzi. Ngo wanze kubivuga, ngo none se ngo niba mutabupfa ubu ngubu ngo mbwira ngo ubwo mwapfuye ngo mbere. Nta n'ibya mbere jyewe uko byabaye birahari, n'ubu ngubu iby'ubu birahari, n'ubu ngubu jyewe ndagendera ku bunyarwanda. Ni uko n'irangamuntu iriho ko ari irangamuntu y'u Rwanda, nta bwoko bashyizeho. Arangije sekreteri wahita ahaguruka ankubita urushyi ngo uraho utazi ubwoko bwawe. Mpita mubwira nti jye nta bwoko nzi. Arambwira ngo gute waba utazi ubwoko bwawe? Ubwo ahita avuga ngo ntabwo bimutunguye, ngo ni benshi baca hariya ngo bavuga gutyo, ngo ariko ngo ugasanga ngo ibyaha birabahama. Ndamubwira nti jye ntandukanye n'abo benshi ko jye nta cyaha nzi ndi kuregwa. Noneho ahita yerura arambwira ngo uri umuhutu uri umututsi.